Nongeye kuguha ikaze wowe ukurikirana ibiganiro byacu ku mbaraga z'ibimera. Imana ibakomeze, ibahe umugisha, ibarwanirire, ikubite hasi ibitavuga Imana, ni ukuri ibereke ko ari Imana. Yaturemeye ibimera ngo tubane nabyo bidufashe. Uyu munsi wa none rero ngiye kubagezaho akantu, ni akantu k'ubwenge abenshi ntibakamenya, ariko ndagukangurira ko wajya umenya impamvu ikimera gihari, impamvu Imana yakimejeje. Ese ukajya wibaza, ese ko Imana ubundi yamejeje uyu mukeri, umukeri utumariye iki nkatwe ibiremwa muntu? Kuko ngo yarabanje irema ibintu byose, nuko isozereza ku muntu ibona kuruhuka. Impamvu yaremye umuntu ni iki? Yaremye umuntu ngo abigenge, byose bibe byiza kuri we, ajye abireba abyishimire, bimufashe mu gihe cya ngombwa. Yego, uyu munsi wa none rero waba ugira ikibazo cy'amenyo, amenyo, iyi ndwara y'amenyo yarateye, amenyo akagenda akajoga inyo neza neza neza, ukagira ngo harimo ibisimba byicara bitondagiramo, ukagira ngo harimwo akamunani. Uyu munsi wa none rero amenyo hari uko wayagenza wifashishije ibimera. Icyo kimera ubona muri videwo yanjye, sinzi aho utuye, sinzi aho uba ngo ube wenda ukunda kukibona, ariko icyo kimera ni ikimera cy'akamaro kanini, ni ikimera cyagufasha, ikimera cyagufasha amenyo yawe rwose akaba amenyo mazima y'urubogobogo, akaba amenyo akomeye, akaba amenyo adapfa guhungetwa no guhungabana, akaba amenyo adatinya ibintu bishyushye, akaba amenyo atapfa guhongoka, ndetse na ya yandi ateramo imisonga, ya misonga, wa musonga utuma ujya gukuza iryinyo, umwe utikura ukaba wajya gukuza iryinyo. Rwose birashoboka cyane ko iki kimera kiboneka ahantu hose, cyagufasha kikakugirira umumaro. Hari ukuntu amenyo yikarakasa cyane agateramo imisonga ntacyo wakoze, ntacyo wagize gute, cyangwa se ryaranacukutse rikakwandagaza, rikaguteza abantu, rikaguteza inzuki, umva ukumva rikateramo imisonga ukumva wabyinagura. Ayo menyo abaho, cyangwa se nka kumwe ushobora kumwenyura gatoya umuyaga ukajyamo, ukumva wakwicara hasi neza neza ukinyarira. Ndavuga bene ayo menyo narimo imisonga nyamisonga, imisonga nyamisonga imwe ukubita ukicara, nacyo nta kibazo wagikoresha. Nta kindi rero, hari abakunda kumbaza ngo njye mbabwira amazina yabyo, ariko akenshi nzana ikintu n'ifoto yacyo. Ubu ndi kujya kugifotora. Icyo kimera rero cyitwa ikigorogoro. Ikigorogoro kiba kimeze nk'imigwegwe, abazi imigwegwe, kiba kimeze nk'imigwegwe, ariko cyo kirakura, kigakura nk'inusi, kigaterera kikajya hejuru. Abenshi nsigaye mbibona babitera nk'ibirabo, ukagitera nko mu mbuga iwawe, kikera nk'ikirabo, kikamera nk'ikirabo, ariko iyo ubirebera kure uba ubona ari nk'imigwegwe. Uti bikoreshwa gute rero? Ugira gutya ugafata Kiriya kibabi cyacyo ukagifata, ugafata ikibabi gikomeye, ukacyoroshya nyine ku buryo kijya mu kanwa nta ngingimira, ukacyoroshya, ukagikaraga kikoroha, warangiza ukakazinga neza n'amazi yako, ugashyira mu kanwa, hanyuma ugatangira ukajya ugitsindagiza amenyo nyine mu kanwa. Abazi ubugoro barabyumva neza, ukakigaragura mu kanwa, ukakigaragura mu kanwa, umva wagira ngo kibitsemo twa tunini tugabanya imisonga, wagira ngo twibitsemo rwose ibinini bigabanya imisonga. Iyo amenyo ari kukurya ugenda wumva aceceka, ahonga buhoro, arahonga rwose buhoro buhoro, ukajya kumva ukumva imisonga iragiye. Rero iyo umuntu ari kugikanjakanja kizana amazi menshi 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 y'icyatsi, ayo mazi niyo agira umumaro mu kanwa. Umuntu aragikunda ndetse kiba kinaryohereye, kiba kiryoheye, ntabwo gisharira, kiba kiryohereye. Rero uritonda ukagakanjakanja neza, ukakanjakanja, ntabwo nkubwiye ngo uzamire ko uracira, uracira, urakanjakanja ukirinda kumira, uracira. Uti se iyo umize byagenda gute? Ubwo bushakashatsi ntabwo ndabukora, ariko urakanjakanja kigakora umurimo cyagenewe mu kanwa, ukongera ugakanjakanja, mbese kugeza ubwo ya menyo atinya bishiramo wumva, noneho ukabikora iminsi 3. Bacyita ikigorogoro, ni iyo foto mubona muri videwo yanjye. Rero niba hari ikindi wakumva nagukoreraho videwo, jya unyandikira hanyuma nkigushakishirize. Hari abandi bakoresha ubwunyu bwa nyamanza. Ubwunyu bwa nyamanza rero bwo ntabwo bugipfa kuboneka ahantu aho ariho hose, ariko nk'ahantu basaruye ibishyimbo cyangwa ibirayi ushobora kutubonamo utwunyu twa nyamanza. Utwo rero ni utwatsi turandaranda, natwo ndadushyira muri videwo, hanyuma twera akantu kari nk'agashyimbo kakera. Ako gashyimbo rero niko ufata ukagakanjakanja, ukagakanjakanja, kariya kararura, ukagakanjakanja, ukagakanjakanja. Ako rero kavura amenyo atinya ubushyuhe. Niba wankunze ukande subscribe, tugume kubana, kandi nabyo bimpa imbaraga zo kuguma gushaka ibibagirira umumaro. Reka rero nce bugufi mfotore icyo kigorogoro nkibereke.